sunashimwe cyane ahimbazwe burundu amakuru amakuru turaho turashima imana ah natwe turaho yego agaunda yaguma mu rugo itumirene agaunda yaguma mu rugo kabisa kandi bikuyoboka mana tv n'ubundi tu yego turanezerewe turishimye kandi tuza twisanga kandi tunabasanga yani byiza cyane bakunze ibyoka mana tv turabasuje cyane murabona ko tuzanye umukozi w'Imana kugira ngo atubwirize ijambo ry'Imana ni byiza rero ko nokurikira ijambo agiye kutubwiriza byanze bikunze uri buze gufashwa pastor atangira wibwira abantu badukurikiye kugira ngo bamenye ngo ninde tugiye kuganira nubwo utari mushyashya kuyoboka mana nitwa Kuradusenge Jean Dodie ndi rigo representative wa The Holy Israel Church cyangwa ni itorero rya Israel rikorera hano muri Nyamirambo tumaze kubenyerana kuyoboka mana ndumva ari ibyo ngibyo aricyo naravuga ndi umugabo ufite abana bane of course n'umugore umwe no nanateganya kugira undi ariko yes birumvira yuko hateye ibibazo byinshi nge n'umwe nanateganya kugira undi ni byiza areka tubone rero gusuhuza abakristo nyine bitorero rya Holy Israel Church dusuhuze abakristo baba ba Methodist Libre dusuhuze abangirikani bose dusuhuze abisilamu bari mu gisiyo dusuhuze aba ADPR dusuhuze aba Restoration Zion Temple n'abandi harabandi harandi madini ni bagiye nayo wasuhuza abakristo bari ni benshi buri ugiye kuvuga ngo harayo wibagiwe nange ukorera ku musozi w'idini ngiye kuyavuga na yibagiwe ya birumvikana ni menshi ariko buri wese ahasengera yumve yuko kwiyoboka mana TV tumusuhuje ndetse nahaherereye muri diaspora muri Belgique muri France muri America amajyepfo nyamajyaruguru burengerazuba n'irasirazuba bw'uwo mugabane ndetse no mu Rwanda hose izo mpande zose z'igihugu n'ahandi hose hose umuntu wese ubasha kumva iyoboka mana TV aherereye turamusuhuje cyane n'ukuri pe yumve ko turamuramukije reka rero tukurekere iminota 30 isigaye njye mutubwirize ijambo ry'Imana baduteguriye uyu munsi yego turanezerewe kandi turishimye muri iyi minsi yo kuguma mu rugo dufite ku mpamvu z'iki cyorezo cya coronavirus ndagira ngo tuganire ku magambo y'Imana nahaye umutwe cyangwa titire iri kuvuga ngo nuramo kudashatse impinduka y'ubwayo izaguhindura dashatse impinduka y'ubwayo impinduka yo izaba ni uzabutayishatse udashatse impinduka ubwayo izaguhindura izakugera ku mpamvu imwe ubuzima bwacu nitwe tubuyobora nitwe tubuha icyerekezo cyaho bugomba kuba buri kujya ariko kuba utabuyoboye ntibivuga ngo bwahagaze bwo buzakomeza bugenda aho bushaka ariko ingaruka na akisida hari akisida y'ubuzima izaba kubera yuko bwabuze umuyobozi rero ni twebwe dufite icyerekezo cyo kubuyobora kugira ngo tubujyane aho bugomba kujya mbonera kuvuga iki iminsi mikuru mu buzima bw'umuntu iminsi mikuru ni ibiri ni umunsi wavutseho ndetse n'umunsi uzabasha kuvumburaho icyatumye ubaho cyangwa icyo waremewe niyo minsi mikuru nakumva ibiri mu buzima bwawe kuruta uwo watekereza ko ari ugupfa ahubwo ni umunsi wavutseho n'umunsi uzagira ubushobozi bwo kuvumbura icyatumye ubaho cyangwa icyatumye wowe uvuka kuko impamvu nkoresheje ayo magambo nta yindi nuko igihombo gikomeye mu buzima cyaba ku buzima bwawe si uko wapfuye ahubwo ni uburyo waba ufite ibintu byapfiriye muri wowe ukiriho wowe ukaba hari byagupfiriyemo ukaba ukiriho ariko byo bikaba byarapfuye ariko bikurimo wowe ukaba warabyishe ni ukuvuga ngo si twakababajwe n'uko wapfuye twakababajwe n'ibigupfiriyemo ibyo bintu bigupfiriyemo bitabashije gusohoka ngo bijye ahagaragara ni ikibazo gikomeye kuba wabasha kubipfana
Shatse kuvuga iki mu Dr. Mono yabashije kuvuyaje yabashije gukora ingendo nyinshi zitandukanye ariko byabaye ngombwa yuko aza guhagarara baramubaza ngo bigenze gute arababwira ngo nabonye ahantu hakize kuruta ahandi isi yari muteza amatwi bitewe n'urwego rwe ariko yaje kubabwira ngo abiteguye igihugu agiye kubasobanurira yabaherutsemo arangije arababwira ngo ni kwirimbi ahantu hakomeye cyangwa ahantu hakize kurusha ahandi yabashije kubona ni kwirimbi kuko niho honyine yabonye abantu bapfana imigabo n'imigambi bakayipfana ikabaheramo so rero we mu bitekerezo bye niko yabashije kumva aho hantu hari ibintu rero icumi ndabansubiza ariko nanigishirizamo hari ibintu icumi ngiye kuvuga nihuse tugomba kwigira ku kizu ibintu icumi twakigira ku kizu kugira ngo amateka yacu abashe guhinduka ibyagupfiriyemo bibashe kuzuka utarapfa ngo upfane nabyo abantu benshi turizwa nuko bapfuye nitwibaze ibyo bapfanye rero hari ibintu icumi bikwiye kuzura ibyagupfiriyemo akaba ariwo mushinga dufite wo kuvuga ngo kandi udashatse impinduka ya mpinduka ubwayo yakugeraho ntiwaba wowe utabishaka kandi kakugeraho nabi kuko ni wowe muyobozi w'ubuzima bwawe twihuse rero ndi bukoreshe ubwo nari ngambiriye gusubiza bimwe mu tubazo dutandukanye muba mwagiye mubaza nuwambajije ngo ariko kugira Imana ihitemo kwigereranya n'ikizu yashingiye kuki yashingiye niki gitera Imana kwigereranya n'ikizu ni kuyihe mpamvu ndaba nsubiza ariko simba mfite umushinga wo kugira ngo nsubize gusa ahubwo mita ntegura inyigisho irambuye kandi ni ubwo mba nayisika irambuye dutanga bike ugereranyije n'ibyo mwari mukeneye cyangwa natwe tuba twateguye ku mpamvu z'uko byose tutabitanga ngo bishireyo ahubwo dutangaho biki niyo mpamvu umuntu wese wabashije kugira amakuru akurikirana cyangwa ashaka kumenya ni icy'ingenzi kongera guhamagara kugira ngo nuhamagara dutange byimbitse ibirenze ibyo tuba twatanze rero ikizu ni inyamaswa cyangwa ni inyoni yavuzweho n'abagabo benshi batandukanye bagera muri 20 babashije kuvuga hejuru y'ikizu kandi bakomeye nabasha gusobanura nonaha umuntu akabasha kubumva hari nk'uwo witwa Frank Francis uyu Frank ni umugabo wabashije kugira ibyo abasha gusobanura ku kizu ari kuvuga ngo ahubwo yuze ubwenge ushaka kuba ikizu ntuzigera utinyuka gutindana n'inkoko ahubwo uzashaka uburyo wajya utindana n'ikizu nibwo bwonyine uzabasha ikizu rero cyagiye kivugwaho n'abagabo benshi batandukanye wo bita William Abraham wabashije gusobanura hejuru y'igi ry'inkoko ry'ikizu ryajyanywe mu magi y'inkoko bakayamenera nuko byaje gutanga ngo yari yabashije kuvugaho hari uwo bita Eugene Taylor hari icyo yabashije kubivugaho benshi batandukanye ba Dr. Munure abantu benshi batandukanye bagiye bagerageza kuvuga hejuru y'ikizu ariko hari cyo amakuru nshaka gukoresha wabasha gukoresha Six Life Lessons ubasha kuyasangaho wabasha gukoresha icyo bise full document zose zibasha kuntuze yabo zongera ushake amakuru y'ikizu nabashije gukoresha ikizu sero ya science na sero ya bibiliya kugira ngo bijye bibasha kugenda neza rero nateguye ibintu icumi byaza kugufasha ku
kuba koresha Bibiliya cyangwa kubemera Imana cyangwa kubemera Yesu Kristo. Ndakoresha Bibiliya mu gitabo cy'ibyahishuriwe Yohana, ariko ho nahasomye ngendeye kuwabajije ibyahishuriwe Yohana, ndi busome igice cy'umunani umurongo wa 13 kugira ngo iryo jambo yabashije kuvuga buri wese abashe kuryumva. Ngo ndareba numva ikizu kiguruka kiringanije ijuru, kivuga ijwi rirenga kiti, ni ishyano, ni ishyano, ni ishyano rizabonwa n'abari mu isi. Kubwa yandi majwi, numva yandi majwi y'impanda z'abamarayika batatu zigiye kuvuzwa. Wenda reka nongereho amagambo ya Yesaya igice cya 40, Yesaya 40 ndi buhere 27. Yewe Yakobo Isiraheli, ni iki gituma wiganyira ukavuga uti Uwiteka ntareba inzira zanjye, kandi byanjye Imana irabyirengagiza? Mbese ntiwari wamenya? Ese nturabyumva? Imana ihoraho, Uwiteka umuremyi wawe w'impera y'isi, ntirambirwa, ntiruha, ubwenge bwayo ntiburondoreka. Niyo iha intege abarambiwe, kandi utibashije imwongerera imbaraga. Abasore b'imigenda bazacogora baruhe, n'abasore bazagwa rwose, ariko abategereza Uwiteka bazasubizwa mu intege nshya, batumbagire mu kirere, bagurukisha amababa nk'ibisiga, baziruka be kunanirwa, bazagenda be gucogora. Aya magambo niyo nshaka kuza gukoresha ikizu ku bakoresha Bibiliya, kibasha kuboneka muri Bibiliya yacu y'Ikinyarwanda inshuro 13, ariko abakoresha izindi ndimi nka Amplify cyangwa Bibiliya z'Igiheburayo habonekamo ikizu inshuro 14. Impamvu y'inshuro 14 ni uko ahangaha dusomye muri Yesaya havuga ngo bazagurukisha amababa y'ibisiga, ntabwo babashije gusobanura ubwoko bwabyo mu Kinyarwanda, ariko izindi ndimi zimwe zimwe zisobanura ko ari ibisiga by'ikizu. Niyo mpamvu mu Kinyarwanda ari 13 bavuze ko ari ibisiga gusa, ntibabasha gusobanura ubwoko bw'ibisiga, kandi n'ubwabyo ibisiga birimo amazina. Ikizu ubwacyo gifite ubwoko butandukanye tutari bujyemo by'umwihariko ngo nabwo tugende tubusobanura, ariko by'umwihariko ndashaka gukoresha aya magambo ngira ngo dufatikanye kumva ibintu 10 twakigira ku kizu bikatuzanira impinduka y'ubuzima bwacu tubigizemo uruhare. Dore yuko navuze yuko uramutse utashatse impinduka ntibizabuza impinduka kukubaho mu buryo bwayo bubi, ariko impinduka yo izaba. Hari ibintu bibiri tutabasha gukontrola cyangwa tutabasha guhagarika, nicyo bita igihe, nicyo bita impinduka cyangwa change. Ibyo bintu bibiri ntabwo twabasha kubihagarika ku giti cyacu. Ikizu rero ndakibasha kukivuga mu magambo make, ngiye kukivuga mu mateka yacyo. Ikizu ni inyoni ifite ubushobozi bwo kumara imyaka 70. Kuvuga yuko ibasha kumara imyaka 70, igira icyo ipfana nawe unkurikiye cyangwa n'ikiremwa n'umuntu. Bibiliya isobanura yuko imyaka yo kurama ari 70 wanakomeza bikagera muri 80. Ni ukuvuga ngo ikizu gifite ubushobozi bwo kuba bwagira icyo bupfana no kuramba n'umuntu. Ariko ndashaka kugisobanura mu buryo bwacyo. Ikizu iyo kizwe ko kigishatsaho kigomba kuba, iyo gishatsaho kigomba kuba, bigisaba ngo gishake umusozi wa mbere muremure,
gusumba indi misozi miremire akaba ariho kijya gutura icya kabiri yo kigeze kuri wa musozi ntabwo gituraho kibonye nabwo gishaka igiti gisumba ibindi biti kuri wa musozi nicyo gihitamo naho kihitamo gushyira icyari cyacyo ubwo mvuze aho kibasha kugisanga ni umusozi wa mbere muremure usumba iyindi misozi kandi mu giti kirekire gisumba ibindi biti biri kuri uwo musozi ugishaka nabasha kugisanga kuko iyo cyubatse igiti cyarangiza kubaka mu giti kikabona ikindi giti kigisumbye gihita gisohoka muri cya kindi kikajya muri cya kindi kirekire muri kamere y'ikizu ni kijya gishaka kuba hari ikintu kikiri hejuru gishaka kuba hejuru y'ibintu byose ubwo nibwo buzima bw'ikizu bwa mbere usabwa kumenya cya kabiri y'ikizu cyabashije kubyara cyangwa kumenera cyangwa kumenera mu gushaka kumenera cyakizu hari ikintu kimwe musabwa kumenya gihita cyubaka icyare kipamba kirerera abana mu ipamba ariko iyo abana bamaze kwegera hejuru bagatunga hejuru y'amezi atandatu ikizu kiriranja kigahita cyubaka icyare cya kabiri kitwa icyare cy'amahwa kikajya gifata ka gashwi kacyo kikakavana muri rya pamba kirereramo kikakinjiza mu cyare cy'amahwa iyo kinjiye mu cyare cy'amahwa gatangira kujonga n'amahwa gashaka kwinyeganyiza gashaka uburyo kasohoka muri ya mahwa ariko iyo kagiye ibumoso amahwa arakajomba kagiye iburyo amahwa kakajomba kazamuka hejuru cyangwa munsi hose amahwa kakajomba kabanza guhanyanyaza kubera ko amahwa ataryoshye ariko hari etape kageramo kakajya muri ndemeye kagahebera urwaje iyo nyina ibonye yuko katurije mu mahwa irazi kakavana muri ya mahwa ikagashyira mu ipamba none igafata kari mu ipamba akaba ari kigarura mu mahwa bishatse kuvuga yuko agashwi kose k'ikizu kagira igihe cyo kuba mu ipamba n'igihe cyo kuba mu mahwa ubwo nibwo buzima bw'ikizu kirera mu byare bibiri mu ipamba no mu mahwa icyo ni icya kabiri nshaka kuza kwibuka n'inkivugaho kugira ntukibagirwe icya gatatu muri kamere y'ikizu umwaka ujya kuzura cyariranjije umwana wacyo yaramenye kuzu cyangwa agashwi kacyo karamenye kuguruka kiraza kigafata ka gashwi kari mu ipamba nanone kikakurirana kikakageza hejuru kikakarekura kakamanuka gakubita ububaba kibwira ko kagiye gupfa nyina irakihorera kakamanuka uruhande kajya kwikubita hasi ngo gashiremo umwuka nyina igaca munsi gatamba amababa yamara gutamba amababa ikaba intandaro yo gutuma cyakizu cyagipfuye kiruhuka ikahita ifata ka kajwi kamanutse kibwira ko gapfuye ikagasubiza mu icyare igafata kari karimo nako kandi kakajya kwiga kuguruka nshatse kukubwira ko buri gashwi kose ukwiye kuzirikana ko kagira umwanya wo kwiga kuguruka niwuse rero hari akuntu iterura agashwi kakageza hejuru iyi karekuye ntikamanuke nk'ibuye kakaguruka kakagenda gahita kaguruka ntikongera gusubira mu cyare cya nyina ubwo kaba kemereye kujya kwibeshaho gahita kajya kwibeshaho nguko uko gicutse agashwi kakagenda gutyo iyi kizu rero kibayeho hagashira imyaka 40 ubuzima bwacyo buhita buhinduka gitunga umunwa umeze nka gutya mu buzima busanzwe ariko nubwo ubona umeze nka kunuzi ntoki zimeze iyo gikwije imyaka 40 ntago umunwa wacyo wongera kuba umeze gutya ahubwo uru rutoki rurongera uko naruhina gutya ni kumunwa w'ikizu wo hejuru ukurukaza wamara kuza ugatwikira hejuru igipimo cyo guhaha no kwitunga kigahita kigabanyuka kwibeshaho bigahinduka ibyo biba gikwije imyaka 40 iyo ubwo buzima ikizu kibugize
kiba kinjiye mu bintu bibiri kigomba guhitamo kiba cyemeye yuko ubuzima buhagaze kongera kurya kandi cyo giye bihurirana n'inzara z'ibirenge inzara z'ibirenge zacyo ziba zarangije kugimba zikaza n'icyo bita ibikohwa kugipimo yo gikubita kuko umunwa n'inzara nibyo bigitunga kugipimo yo gikubita mu kintu kitaba kikibasha kubaho cyangwa kukica kandi ari bwo buzima bukibeshejeho iyo rero ukurikiranya amateka uko kibigenza gihitamo uburyo haba gifite inzira ebyiri kwemera kigapfa kizizinzara cyangwa kwiranja kikiyuburura ni gute ikizu kigomba kwiyuburura bigisaba gufata iminsi 150 iyo minsi 150 ikizu kibasha gufata niyo ugereranyije ni nako kuri kandi ugendeye kuri kalendari ya Gregoire na mezi 5 ikizu gihita kiva mu bantu kikurira kikajya hejuru mu musozi kigashaka umusozi uriho urutare hejuru nari hambaze niho kibasha kujya kuba kihamara iyo minsi ingana n'ijana na 150 muri iyo minsi 150 kikigerayo gifata wa munwa kigatangira kiwukubita hasi kirawukubita hasi kuri rwa rutare kugeza wa munwa wacyo ubasha kuvaho wamara kuvaho uwepfo n'uwaruguru byose byamara kuvaho hagasigara ibisebe bisa bisaba kwihangana ngo gitegereze ko haza umunwa mushyashya umunwa mushyashya ujya kuza kimaze gusonza ariko ntago gihita kivayo kuko kizi yuko nibirenge byacyo cyangwa inzara zacyo zarangije kugimba kigashikura mu inzara hagasigara ibinogo noneho hamara gusigara ibinogo kigahita kipfura amababa yose cyari gifite kimara ayo mezi angana gutyo cyavanyeho amababa gitegereje andi nanone gitegereje yuko inzara ziza ibyo byose kibasha kubibamo kikabyakira mu buzima butacyoroheye kikipfura amababa impamvu kiba cyagiye ku mazi kiba cyarekeye kurya ibiryo bisanzwe cyahahaga kiri kunyunguta gitunzwe na ya mazi mu gihe kingana gutyo nyuma y'iyo minsi 150 kiba kigize inzara nzima amababa mashyashya n'umunwa mushyashya kiragaruka kikongera kikagira ubushobozi bwo kwibeshaho iminsi igihe kingana n'imyaka igera muri 30 iyo 30 nanone ishiza kenshi kirongera kigashaka gukora systeme cyakoresheje mu gihe cyashize ariko ntibiba bikiri gukunda ahubwo iyo kiyigerageje iyo kipfuye amababa aho kugira hamere andi hasoka mwa mavuta kirigata ya mavuta kirayarigata kuzarinda gipfa kitunzwe na ya mavuta ari gusoka mu mubiri wacyo nshuti rero uneza amatwi gerageje kukubwira amateka asanzwe y'ikizu ku mpamvu y'ibyo nashakaga kukwigisha nk'ibintu bigera mu 10 nshaka kuvuga nirukanse mu minota iri bubisigaye umwuka wera arasigara akora akazi ke kugira ngo bibashe kubyara umusaruro mu buzima bwawe ikintu cya mbere nshaka ko wumva nuko umenya yuko nk'uko wabajije yabasaga ikizu kibasha kugereranywa n'Imana niba ikizu rero kibasha kugereranywa n'Imana Imana yahisemo kwigereranya n'inyamaswa eshatu intare nk'uko muzi icyo bita intare yo mu muryango wa Yuda intama w'Imana ari we Kristo ndetse n'ikizu tubashije kubabwira icyo usabwa kumva muri byo uko ikizu kitemera ko hari ikintu kikiba hejuru Niki Imana wamenye ukwiye kuyumva ku gipimo gishimishije ukamenya ko idashaka ko hari ikintu na kimwe ugomba kuyishyira hejuru ishaka kuba hejuru y'ibintu byari byo byose ishaka kuba hejuru y'amashuri twize ishaka kuba hejuru ya buri kimwe iyo utarabimenya
hari ibyo ubasha kuyishyira imbere ariko nyuma y'igihubona yuko wibeshye ni imana ishaka kuba hejuru ya buri kimwe mu mibereho y'ubuzima bwawe iyo ushatse kugira ibindi byose wiringira ukorwa n'isoni na Yeremiya yarabivuze ngo havumwe umuntu ushobora kuba yakiringira n'undi muntu ntago digiri yawe ari ukwiye kushyira hejuru y'Imana Imana ishaka kuba hejuru ya buri kimwe cy'ubuzima bwawe nicyo nshaka kukubwira uburyo bwiza bw'isomo ukwiye kumva menya ko Imana iri hejuru y'umugabo wawe menya ko Imana iri hejuru y'umugore wawe menya ko Imana iri hejuru y'amashuri wize menya ko Imana iri hejuru y'iyo konti yawe menya ko Imana iri hejuru ya buri kimwe cyose na hejuru y'imyuka ikurwanya nta kindi kintu kiri hejuru nta n'ikintu Imana yakemera ko kigira ijambo hejuru y'ubuzima bwawe kitari y'ubwayo izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro icya kabiri nshaka kukubwira nk'umwungeri nk'umushumba nshaka kukubwira ko iyi Imana wamenye kuyikubwira uko iri n'uko ibishaka n'uko iteye nafite umushinga wo kukureshyareshya ni Imana irerera mu byare bibiri irerera mu ipamba ikarerera no mu mahwa nshuti uneza amatwi biraterwa n'icyaru herereyemo ariko Imana irerera mu ipamba no mu mahwa ushatse ushobora kutabyemera ariko umunyarwanda we yaravuze ngo uwanze kumva niyanze no kubona ariko abagande bo bagiye deep cyane bo barenze ku icyo gipimo bo baranavuga ngo nuwanze no kubona ngo niyanze no kunukirwa niki ngenzi kibidushobora kubikubwira sero y'icyarurimo ukumva atari byo ariko umuntu wese agira igihe iyo cyo kuba mu ipamba n'igihe cyo kuba mu mahwa ushobora kutahita ubyumva ariko ubimenye yuko umuntu agira igihe cy'ipamba n'icyamahwa shutero ukiri mu mahwa ucyambara kuko twagukuburiye ukisiga kuko twaguhaye amavuta ukiri muri ruriya rugo ukigize gute ntuzagira ugukanga ayo mahwa suzayahoramo jambo ryaravuze ngo siko bizaba kuba mutegereze wowe tegereza Imana uzi yuko igihindura ibyari ni Imana igihindura hirerera ikavana umuntu mu mahwa ikamwinjiza mu ipamba kandi nawe uri mu ipamba ushatse wakitwara neza hari igihe uwo muntu wasuzuguraga mu bisikano usohoka mu ipamba winjira mu mahwa we yinjira mu ipamba wowe winjira mu mahwa byari bikwiye yuko muzirikana ko umubwiriza gatatu yanditse ngo ikintu cyose kigenerwa igihe ubyanga ubyemera ibintu urimo bigenewe igihe kipamba ndetse n'amahwa iyo ngingo reka nyihorere ariko nguhumuriza nkubwira ngo ubuzima urimo niba ari amahwa ni Imana ihindura ibihe tubizi neza tubifiteho ubuhamya bwinshi k'Imana ihindura ibihe nshuti rero neza amatwi iyo Imana igira igihe yigisha umwana w'umuntu kuguruka ikagufata ikakuzamura ariko ikarekura iyirekuye umanuka uvuga ko upfuye uretse natwe tubikuvugira twe tuba tubibona ko upfuye hari uherutse kuririmba aravuga ngo abantu bagategereza amatangazo avuga ko wapfuye ariko bakumva avuga ko wongerewe igihe rero kubaho ko ndagira ngo ngutangarize yuko Imana igire kuri umuntu tukaba twibwira ngo yapfuye ariko akiriho ariko akiri muzima nawe akaba abibona ko apfuye sero y'ubuzima arimo nshuti niba ugeze aho Imana yakurekuye ikaba uri guta kubona ko urupfu ari rwo rukwegereye ndagira ngo ngutangarize yuko utazapfa irakuretse ngo umanuke ariko munsi zatega amababa twe twari tuzi ko upfuye tubona uracyabaho hari igihe uzahura n'umuntu mubaze ngo uracyabaho akubwire ngo ndacyabaho nusoma amagambo yo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa 28:6
haritse ngo babandi bategereza yuko ari bubyimbe ngo cyangwa ari bupfa kindutse ngariko bamaze umwanya munini bakibitegereje ngo babonye ntacyabaye ngo barahindura bati ni imana shuti rero uneza amatwi hari igihe kizagera abantu bahindure bavuge ko babonye imana yawe ibyo urimo siko bizahora nuko wigicwaga kuguruka bantu rero mwari muneza amatwi ndagira ngo mbibutse ko iyo uri kwigishwa kuguruka ubugiye kwibeshaho igihe kizagera niba wigaga kuguruka wibesheho wigurira ishati wigurira ikoti wigurira imodoka wibesheho ubuzima bwawe utabasha kubukesha undi muntu nicyo nsaka kukubwira igihe kizagera wibesheho rero iyo umuntu amaze kwibeshaho mukwiye kuzirikana ikintu kimwe ushobora gutungurwa n'ubwo buzima bwose ukagera muri etape bita kwibeshaho uwo icyo bita kwibeshaho niba ngombwa nabwo ndaza kukigarukaho ariko reka nsobanure iki ikizu nyuma y'imyaka 40 kiri kwibeshaho muzirikane yuko kigimba iyo kigimbye nubwo buzima gisabwa gukoresha kugira ngo kibashe gusubirana uko kwibeshaho mukumve gutyo ndihuta ku mpamvu wowe umenye yuko hajya habaho kwibeshaho ndashaka kukubwira ikintu kimwe wowe waruri mu buzima bita kwibeshaho wowe ufite akazi wowe ufite imibereho wowe witunze wowe ufite uko bimeze wowe ufite ukugenze ufite direction y'ubuzima bwawe navuze ngo impinduka igiba gusubiriremo hajya habaho impinduka iyo udateguye impinduka impinduka y'ubwayo yo ntihagarara igomba kukuza ubishaka utanabishaka niyo myigisho turi kwigisha satiraho nshaka hari ikintu kimwe hari karite nakubwiye ikizu kigira y'ubwo buzima bugenze gutyo kiba gifite guhitamo kwivuga ibigwi bya kera kikavuga uko kicaga kikavuga uko cyahahaga ariko cyose cyangwa guhitamo kwiyahura ubuzima bukarangiriraho ntabwo ikizu rero ariko bigenda ikizu gihitamo kuva mu bantu ikintu kindi nshatse kuvugaho ni iki cyitwa guhitamo gusohoka mu bantu mu gihe runaka ikizu iyo cyujuje imyaka 40 ni iki gihitamo kuva aho cyahahiraga kuva mu byari bigitunze kigahitamo kugira ibyo gisohokamo kuko ubuzima bwacyo kirigenzura kigasanga ntacyo kikibyara shuti rero waruneza amatwi byari bikwiye yuko iyi ngingo ya gatanu uyumva nayo yitwa kumenya ngo mbese kangezemo ndacyatanga umusaruro ikizu ku giti cyacyo gihitamo gufata imyanzuro yo kwiga uburyo bwo kwiyubura kuyihe mpamvu kireba umunwa wacyo kikamenya ko umunwa wagimbye kireba inzara zacyo kikamenya ko inzara zitagihashye icyo gikora muri kamere yacyo gihita gifata imyanzuro yo kuva mu bantu shutuneza amatwi ufite diplome ndabyemera ufite system ukoreramo ndabyemera ariko wari ukwiye kureba igihe uyikoreyemo warangiza ukareba niba hari icyo bikikumarira ukareba mbese iyi minsi iciyeho ubu buzima buciyeho ndacyafite umumaro nk'uwa mbere iyo usanze utagifite umumaro nk'uwa mbere wari ukwiye kwiga uburyo uko ikizu gipanga umushinga wo kuva mu bantu nawe niko wari ukwiye kwiga uburyo bwo gushaka uburyo wagira abantu wivanamo wagira society wivanamo
ukemera kushyiraho ingamba ikizu ikihagatandatu kibasha gukora gihitamo gushyiraho ingamba zikibabaje nizihe ngamba ikizu kibasha gushyiraho zitacyoroheye zibabaje nicyo cyagatandatu gikora gisiga abantu kikagenda muri bwa buzima bungana n'iminsi 150 ariyo mezi 5 niko na ubuzima bwawe nyuma yari ikime waruri gukoreramo ushobora gusanga akazi uri gukoreramo cyangwa akazi ukora waragashyizweho na mwene wanyu cyangwa baragufashe mu minsi ya kera diploma yawe igifite agaciro ariko akaba atari icyerekezo 2020 byari bikwiye kwiga uburyo ukora izi ngamba ikizu gikora gihitamo kuva mu bantu iminsi 150 nawe kukizu ni iminsi 150 ariyo mezi 5 ariko kuri wowe sinzi ngo byagusaba amezi angana iki ariko ni ikingenzi kubasha kwisubizamo kwimurikamo niryo jambo president wacu akunze gukoresha ngo kwitekerezaho ukavuga ngo ariko nubwo ndi pasiteri ndacyatanga umusaruro nk'uwa kera ese nubwo ndi guhanura ndacyari ku gipimo biracyaryoshye biracyatanga umusaruro iyo utangiye ngo wibaza bituma nawe nta ukondana ariko niki ngenzi kusigara wibaza ngo mbese igihe nigiyemo nuko nize bigendanye n'igihe kukizu bizagisaba iminsi 150 kuri wowe ntago mbizi iminsi byagusaba guhindure kuko bitabaye ibyo ushobora kuzajya wirata inkovu iyi niyo ndwara twebwe abo ku musozi w'idini tunakunda kurwara ngo kera byari bimeze gutya ngo kera twasengaga 40 ngo kera twirukanaga abadayimoni ukibaza kandi Kristo akorera aravuga ngo uko yararejo n'uyu munsi ni kwari rero icyo ni kimusabwa kwemera kusoka mu bantu icyambere uriyumva yuko hari ikibura ufate ingamba z'ubuzima icyagatatu wemere bambe icyakarindwi kiri bugusabe gukubita umunwa hasi kukizu bavuze gukubita umunwa hasi bavuga gushingura mwinzara barangije nabasobanuriye no kubasha kuvanaha amababa gitegereje andi ibyo se byakubwira iki nkawe ko utari ikizu biri kuvuga gukubita umunwa hasi ushobora gusanga ari ukugabanya inyama ukazisimbuza ibishyimbo cyangwa ukazisimbuza intoryi ariko ni ikingenzi ko wumva icyo twise gukubita umunwa hasi ni ukwemera kubabara uwo munwa ukagira ibintu babaramo ukagira ibyo uhomba kubera icyo washakaga kugeraho iyo nikote imwe iki byiswe kuvana mwinza byari bikwiye ko usabwa kwibaza ngo mbese nari nsanzwe njya mu mujyi nkoresheje moto kaniga uburyo nkoresha tapandigo cyangwa njye muri twegerane cyangwa bigende gute ako ndashaka kukubwira yuko inzara nazo zigomba kubabara hari ibintu ugomba kugabanya muri kamere yawe hejuru y'icyo ushaka kuko ntibizizana nimvuga kuri iyi ngingo bita ngo kwipfura amababa ugategereza andi nuko byari bikwiye yuko unamenya ko kitaba igitangaza yuko uko wambara byahinduka ntiwite ko twe tukuvuga kuko wavuye mu bantu ukivana muri society runaka yagukundiraga ibintu ugashaka uburyo wiyuburura iyo niyo ngingo ya karindwi Yesu mugisha nabikubwira uri bubyumve uri bunabishyire mu bikorwa iyo ni ingingo ya karindwi ikenewe mu mibereho y'ubuzima bwawe kugira ngo ubashe kugira icyo ugeraho ikizu rero kigira umuco wo bita
kwigenzura uko kwigenzura kibasha gukora ntago kigenda ngo gikore ibyo gusa kirabikora kugeza kigeze kucyo cyashakaga kiba gifite vision cyangwa yereko gicyo gikeneye iyo vision yacyo ushobora gusanga ntago ubuzima bufite formule oya nikimenyimenyi mu mashuri tubasha kwiga ntago ho twiga mu buzima ntago ari ubuzima twiga niba ngombwa byasaba gusobanura ubundi ariko icyo nari nshatse kukubwira kirigenzura ku giti cyacyo kikavuga ngo mbese ibimbashije gukora birahagije nikingenzi yuko aho winjiye wemeye ko hakubabaza diploma washakaga ibintu runaka washakaga igishoro washakaga ukwiye kubuza uko cyanganaga kugira ngo utabikora gusa utazi igitumye ubikora ukwiye kuba ufite focus y'igitumye ukora ibyo mvuze kirigenzura kikamenya ngo ibyo maze gukora birahagije nikingenzi yuko umenya ngo mbese izi impano zanjye nazizamurane bonono kubwira naba bajoweri bari ku musozi wa journalism witangazamakuru nikingenzi ko nabo bakwiye kwibaza ngo mbese ibi bintu ndi gukora biri ku rwego rwa 2020 noneho mu gihe uri gukubita hasi umunwa ukabuvuga cyangwa uri gushaka uburyo ukaba ufite icyo washakaga kugira ngo utaburi kubabara cyane ngo urekere utaragerayo kuko ibi umaze kwiyangaja usabwa kutagiva icyo nakita ku giving up kutava mu kintu wabita mandira hari ijambo yaje gukoresha aravuga ngo umutsinzi ngo ni umuntu ufite inzozi ari kutabivamo so kuba hari icyo washakaga kugeraho ari kutakivanwamo n'ibihe n'ubuzima ni uri kunyura rero abantu benshi babasha no kwemera ikimvuze ariko akumva yuko yarekera kubw'uko iyo ikizu gikubita hasi umunwa nikirekera ngo nuko amaraso atangiye kuva kirekera kuko kirangije kuvanaho kibonye umucyo kirekera kuko inzara zashizemo kibonye iki kirekera kuko amababa yahindutse kibonye amashya kiba kizi ibyo gishaka kubabara kwacyo ntibikihindura nikingenzi yuzi icyo ushaka wemera kubabara kubw'inyungu zo kukigeraho icyo nicyo nasa nkaho nababwira so iyo ibwo buzima rero burangiye cuti muneza amatwe iyo ubwo buzima burangiye ngikizu kiragaruka iyo kigarutse cyongera kikibeshaho when your situation irangiye ukwiye kuzirikana ikintu kimwe uragaruka ukongera ukabaho ugakundwa rimwe na rimwe binaruta ibya mbere ukagira agaciro rimwe na rimwe karuta ka mbere abagutaye ukabona bari kugaruka ariko ukwiye kuzirikana yuko utari kuba mutoya ukwiye kuzirikana ko nabwo uri gusatira gusaza ujye umenya ngo ubu buzima ndongeye ndagarutse kuri tere ngarutse muri gahunda ariko sindi no kuba mutoya ahubwo ndi gusatira gusaza icyacumi ku kizu nshaka ko mwumva nuko icyacumi ikizu kigimenya ko kigomba kugira intege nke z'ubuzima kiyubakira icyare cy'ipamba pana cy'amahwa cyo gusarizamo muri uyu mwanya ubashije kwiyuburura uba ukwiye kumva ko ugomba gukora cyane kugira ngo wubake system Hitler yaravuze ngo kubaka systeme ngo ni ugufata paradizo ukayita geinoma abantu bakabyemera ngo cyangwa ugafata geinoma ukayita paradizo nabyo bakabyemera yari ari kuvuga agaciro ko kubaka systeme muri human growth cyangwa mu mikurire y'umuntu
bavuga yuko iyo ukora anda y'imyaka 30 utazi icyo uri gukora neza ariko bakavuga ko iyo wujuje imyaka 30 ni imyaka ubutangiye yakazi bakavuga ko kurinda kwiza imyaka 55 ni imyaka ubukiri gukora ariko nyuma ya 55 ubugomba gufata imyaka 10 yubaka system kubera yuko ngo ibintu uzajya gukora byose ubundi nyuma ya 65 90% ushobora gutangira kubikora nabi bitewe naho uri kwinjira niki rero nshatse kubabwira mwebwe mwafashe umwanya wanyu mukankurikira iyo ikizu kimaze kongera kwiyuburura kikagaruka kuri te mu byo gikora byose ntikirengagiza kongera kubaka icyare kipamba cyo kigomba gupfiramo iyo byongeye kukiyobora kijya hahandi kikipfura kibwira ngo cyakongera kubona amababa imyaka kiba cyasatiriyemo irakigora ntaga amababa yongera kugaruka iyo kipfuye hasohokamwe amavuta kirigata ya mavuta kikazayarya kugeza gipfuye iyo ugeza ikizu cyapfiriye ugira ngo nahantu baroze kuko uhasanga ibintu by'ibivuta n'amababa kumbara ikizu cyahapfiriye nuko ikingenzi kwiye kumenya ku buzima bwawe bufite intege nke zo mu buzima busanzwe n'iz'umwuka mbona kubibutsa ko intege nke zawe niwo mugambanyi mukuru kuruta abandi ubeshyera 90% y'ababasha kukuvuga bakuvuga iyo ari ukuri atari abanyabinyoma bakuvugira mu ntege nke zo wabashije kubereka intege nke zawe rero nizo ukwiye kwita umuyobozi w'umugambanyi ukajya uvuga ngo mbese ni gute nacunga na zino ntege nke zanjye kugira ngo mbashe kugira sustainability mbashe gukomeza muri buno buzima abantu benshi tuzi mu mateka babashije gukomera hari abo namwe muzi ba Michael Jackson ba Maradona n'abandi babashije kubaho bagambanirwa n'intege nke ni kingenzi ko nawe umenya yuko ubuzima bwawe buba mwicyo gice nuba nukomeye nonaha utazagira ngo niko bizahora ukwiye kwibuka ko ufite igice cy'intege nke nonaha ndetse no mu gihe kizaza ukiga uburyo bwo kuziprotectinga cyangwa kuzitekerezaho wubaka ejo hazaza satiraho nashakaga rero gusoreza ku mpamvu z'igihe kitabaye gitoya mbashije kuganira nawe naringize ngo nkubwire ngo muri iki gihe kiba kigarutse kiga uburyo bwo kubakaho kizasariza kiga uburyo bwo kubaka ubuzima uburyo bwabasha gukomeza ntibibe bya bindi ngo ngiye urukwavu iyo rukuze ngo rwonke abana iyo mvugo wowe wari ukwiye kuba wiga umushinga wo kuyica kuko ntabwo uriho ngo uzonke umwana wawe Bibiliya yo irabisobanura urugo n'amatungo tubihabwa n'ababyeyi icy'Imana iduha ngo ni umugore ariko esheke ikomeye y'uyu munsi ni uburyo Imana iduha umugore ariko ugasanga urugo n'amatungo ababyeyi batabitanze watekereza neza ushobora kuzasanga wowe wabigeraho ibyo wowe utahawe ihame isi iri kugenda ica wowe ukazabyubaka urugo n'amatungo ukazabiha abana n'Imana igakora inshingano zayo nawe nk'umubyeyi warakoze izawe ibyo byagusaba imbaraga nyinshi wumvishe zitandukanye zagusaba gukubita umunwa hasi zagusaba kwambara uko utakagombye kwambara zagusaba gushingura mu inzara ibyo byose bitandukanye ni ibintu wasabwaga kugira ngo ugere kuri ejo hazaza hawe nshuti rero waruneza amatwi nejejwe no kugusangiza aya makuru ariko nifuza ko yabayo kumva gutyo gusa ngo usigaho nudashaka impinduka we ku giti cyawe ngo ushake impinduka impinduka y'ubwayo izakubaho kandi izaba hejuru y'ubuzima bwawe ndabizi neza izaba mbi
izaba mbi kuko utigeze uyishaka. No ukwiye gufata direction y'ubuzima bwawe, nanjye niko nkwiye kuyifata. Ibi nkubwiye abo nshumbye bahamya yuko ntakubwiraga ibyo ntabasha gukora. Muri kamere yanjye nitoza kongera iminsi y'umubabaro kubw'inyungu z'ejo. Ushobora no gusanga ariyo mpamvu nakuganirizaga ibi, ntabwo nkubwiye ibyo ntazi agaciro kabyo, ndabizi. Ahubwo nifuzaga ko njye nawe twagendera muri iyo ritime, kuko amasezerano y'Imana yatuvuzeho, twasomye amagambo nshaka gusorezaho yo muri Yesaya ngo Yakobo yari ari kwiganyira ngo Uwiteka yandetse ngo ntareba inzira zanjye ngo ariko ntabwo urabyumva ngo njye sinahindutse. Imana yasubizaga Yakobo ko itahindutse. Niki nshatse kukubwira? Yakobo ahabwa amasezerano, Isiraheli arayasohorezwa. Kangu subiriremo. Yakobo w'Imana imuha amasezerano, Isiraheli asohorezwa amasezerano. Urashaka kubona Imana igukoresha ibikomeye? Menya uze gusoma ahangaha mu gitabo cya Yesaya 43. Hari amagambo uri buhasange. Muzirindi ziverise zindi zitandukanye, bashobora kutabitandukanya mu Kinyarwanda kereka bafite izindi ndimi. Ariko haravuga ngo Isiraheli, Isiraheli ndamubumba, ngo yewe Yakobo naremye Isiraheli nabumbye. Imana ikuri muri Yakobo ikakubumba mu Isiraheli. Urashaka ko Imana igukoresha ibikomeye? Emera kubumbwa, emera kubaba, emera guca hagowe kugira amasezerano y'iby'Imana kuvugaho bibashe gusohora. Bicyurangije byinshi usigaje, bicyurangije byinshi usigaje. Emera kubunga uvemo icyo ugomba kuvamo. Kubaho kw'Imana kugutwikiye. Ibi ndabikubwira nkagutunga urutoki uko ubibona, ngutunze urutoki ariko izi eshatu zibwiye nge, kandi Imana irabihamije ko mbikubwiye. Ariko nkwiye kubyumva kukurusha, kuko nanjye sinorohewe. Bike turangije byinshi dusigaje. Kubaho kw'Imana kugutwikira. Imana iriteguye kugutera inkunga kuri buri kimwe cyose wibwiraga ko gikomeye. Imana izagushoboza, shobozwa byose na Kristo mw'imbaraga. Abafilipi 4:13, shobozwa byose na Kristo mw'imbaraga. Kristo azaguha imbaraga, ukora iby'isi ikeka kutakora, ugera aho isi ikeka kutagera. Ibyo byose Imana izabigushoboza. Iringira Imana, uhaguruke ushyireho izi ngamba 10 mbashije kukubwira, ushaka uburyo wazishyira mu bikorwa, nanjye nzishyira mu bikorwa. Mu kindi gihe nge nawe tuzahura dusuhuzanye. Kubaho kw'Imana kubatwikire. Dushimiye iyobokamana ku murimo udasanzwe n'ibiri gukora kugira ngo tubashe kubagezaho buno butumwa bwiza, kugira ngo natwe twitwa ko dusenga duseruke turi umutwe tutari imirizo. Ubu buzima rero turi ibituba twabashije kuba turabibakesha. Turabashimiye babyumve. Izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro ku bwabo, kandi Imana ikomeze kubakoresha ku mushinga utoroshye wo guhangana n'ikinyoma ngo bime kukuri. Yesu abaho umugisha. Katwuba Imana dusenge. Nshuti yanjye Yesu, nsengeye umuntu wagira umugisha wo gufungura iyobokamana akumva buno butumwa. Ndakwinginze ngo niwemere ko buca mu gutwi ngo buhinguke mukundi, ahubwo nibushora imizi mu mitima yacu. Kuko benshi bafite kwiganyira kuko bakiri ba Yakobo, ariko dutegereje ko duhinduka Isiraheli kugira ngo usoze ibyo wavuganye natwe. Hari abantu benshi wavuzeho ariko bibazaga kubera iki, kubera iki, ariko abagutegereza bazasubizwa mu intege ntikizo. Gerageje gusobanura uko ikizo gisubizwa mu intege. Byumvishe buri mukristo neza amatwi kugira ngo asubizwe mu intege nkabyo, maze izina ryawe ryamamare. Ubona uko uhindura byinshi wamuvuzeho, kubera yuko utazigera ukora ibyo wadushinze gukora, ahubwo uzaduha imbaraga zo kubikora kugira izina ryawe ryamamare. Urakoze kuri Imana ya hose na kure. Urakoze kuje kugira ibyo ukora kuri uyu wumvishe, kandi umushoboze muri iyi minsi yicaye ahantu atuje, umushoboze gusetinga goals zizatuma ubuzima bwe buhinduka.
maze mu kindi gihe tuzashimane umumenyesha iminsi akwiye ntago ari busabwa iminsi 150 nk'ikizu ariko we muganirize umumenyesha iminsi akwiye ameza akwiye kugira ngo umubyaze umusaruro wifuza maze izina ryo we rihabwe icyubahiro urakoze rero kuri Imana ya hose na kuri urakoze kuje kuganza urakoze kuje gutegeka wiheshe icyubahiro rero muri byose maze izina ryo rihabwe icyubahiro none n'iteka ryose amen je mwumvaga kuri mikro ya Iyobokamana TV ni kuri Dusenge Jean Dodi umushumba mukuru wa The Holy Israel Church izina ry'iteka rihabwe icyubahiro telefone inkoresha ngendana ni 0 7 2 25 5 8 4 0 7 2 25 5 8 4. Iyo hari ikindi uri hakurya y'igihugu cyacu wongeraho guteranya 25 hari uruhare rw'umwuka mu buzima bwawe hari n'uruhare rwawe mu buzima bwawe fata direction y'ubuzima bwawe kuko bwo nibuhagaze niyo wakibwira ko utabikoze bwo buzakomeza bugende kandi buzakora accident niwe rero wo kubuha icyerekezo murakoze muhabwe umugisha kandi byo turabashimiye murakoze cyane turabashimiye cyane Imana iguhe umugisha amen.